Gira papa sigira. Ntabwo uri kumva. Maza gatsinda gira yana se kurabirwa n'agasoze mu rukara. Fogesi. Kidobye yaje mu bandi babanza kwitandika ariko ntizambuza kubikora ibikorwa by'umuntu bigaragaza urukundo murakoze ati kwisha wa kintu ewe meze nabi byatari asire ngo ino nkwakari ifuti nkugeze araragwa ari kurangurira ibiryo ma zari bigishe wawo sanoro rokoka ndagasa mana ubuzima ngemba naraburenze wawo ariko anko uriya nakuntu bazaganiza papa ukamubwira ikibazo cyane Gara Fred never married a monotachy made any chibos at Chavana. Chaka, we look at me at the one. But you want to go to the room as a good chicken for the kissing the Mazi Mazi. Mazana, you means Mazi. As a monocle, a common woman. Ukamura, Charlie, the second woman, I won't know. There we go, ahubwo ndaje nkwereke ntazongera kwiga muri kuru yacu tuzatwiga twenyine hano muri natire azagenda yigane n'abakunzi bino akigabye kurana igaragara wumva ayirwana aba nawe ndabona inyama ya polisi imbere nagambe ya gitrosi yawe ufite uyishyira hihe uyishyira inyanya gusa ngire aramara ibintu bya kizungu wacu cyangwa ukora inyanya yabakije ahubwo n'ubundi uri kurya kwipura yanjye niyo waba umenye ibyawe